abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ushize gihana yabwiraga Rutebuka ko ari ishema ry'umuryango amushimira kuba inama yagiriye koperative y'abakorera mu kabande ka Muhumuro na Mumanzi yaratumye umusaruro wikuba kenshi. Neriwe yarakomeje gukusanya makuru kuri Gafarasi, yamubwiraga ko namenya ko yakomeje gukundana na Josiana kabimuhisha bizaba bibi. Ubwo Rutebuka yabazaga Fiyete niba mwizera bihagije ngo basangire ibanga se yaganishaga kubiki. Reka ntangire mwiyumvire. Sugira ko mbizi ushigunga si kitekereza wagikoze nubundi. Ayiwe umubaje wa muresi wese umbwenge cyo ntekereza ngikore umbaga rwose. None ikindi ntekereza nacyo ngikore se wongere wibeshye nkubite twibarangure. Ariko si ibintu byo gushondana nk'inkoko muzabireka ryari koko. Icyo nzi cyose ugira araturimanganije kandi ndabiza umutima wuri kuzerera nka roho mbi mu masorori hariya mu gikoni. Kose wagabanyije amagambo mani. Do, rwose ndacecetse. Hasigaye kumenya niba inda mbi yawe nayo ibasha guceceka. Kose mama, utwite Jimmy wasurwaga cyane n'abanyamagambo. Ngo. Mara ariko wasanga ikibazo Jimmy afite araho gikomoka. Nawe si kifite cy'umururumba cyo gikomoka ku kimwana. Mama yasetse inguru bagutwite. Mureke mbabwire rero gusetswa namwe nari ngibikeneye. Ariko mureke tuganire no kucyanteye kubatumaho. Yego mama. Icyanteye kubatumaho rero. Yego. Nagira ngo mwebwe muba mugendana n'iterambere ry'ikoranabuhanga. Mumbwiraho amakuru y'ikusanwa ry'inkunga yo kuvuza ruvuburageze. Ibyo byo naje mbyiteze kandi mbyiteguye rwose. Abantu baragenda bazada. Vuga byiza se. Ese ko ngira nkugira gakozera. Aha, mama, reba. Aba bose ni abamaze gutanga inkunga yabo se? Ubusunitse hano, do. Baracyaza. Ndumva nsa n'urota. Oya ntabwo urota mama. Gusa ngiye iyo ndebye ibintu nk'ibi, numva umutima wanjye ugenda usubiranaho wari warashwanyutse. Ubwo ariko icyo ushatse kuvuga sinyumvise. Ushatse kuvuga ko nishimiye ko sosiyete turimo irimo abantu batayobowe n'umutima wo kwihimura. Ni ikintu cyiza cyane. Icyo kintu nanjye cyankoze ku mutima pe. Yoo. Muri make nk'uko bigaragara rero, kimwe cya kabiri cy'amafaranga akenewe ngo papa avurwe kimaze kuboneka. Yego. Asigaye si ubwo tuzayavana hera, kwa numva umutima umbwira ko atazaboneka. Aya si utuyakesha iki mama? Nandi njye numva azaboneka ngira ngo ugire nikomeza kubishyiramo imbaraga. Nayo numva afite icyizere ko azaboneka wihangayika mama. Ko ntacyo uvuze kuri uyu muriti special SFA. Nigiye tumaranye Ruteo, muramenya ko nshiketse ari bwo mba mvuze byinshi. Genda fiye turi shobera amahanga. Muri maki ucecetse ubusakuza rero. Mbanza kuza cyane. None nse murira guceceka kwawe rero. Umuri aka kanya urasakuza uvuga ngo iki? Ndakusakuza mvuga ko hano hantu wanzanye ari heza kandi ko ifunguro tumaze gufata ryari ribyoye. Hehe. Urakoze gushima. Ongera ko hanihereye ari kure y'amatwi n'amaso y'abisi n'injarwa zose. Hanyuma se fiye. Ndakumva. Ugize neza kumishurira ibanga ntarinze ry'uko yicecetse ngo ubuvuze byinshi. Muri ibyo byinshi ucecekanye se, ntakanama waraye wiyunguye kubijyanye na yadiru twaganiriyeho ku mugoroba. Subwo ibyo bintu bigarutse ute ko igisubizo naraye ngwaye cyumvikanaga neza rute. Nge numvise waraye wihuse guhakana utabanje kubitekerezaho bihagije. Ni nayo mpamvu napanze iyi gahunda turimo hano kugira ngo dufate umwanya uhagije tunoze gahunda y'uko twakorana ku nyungu za twembi. Urabyumva ute? Nyakubaha Rutebuka rero. Ndakubaha nk'umuyobozi wanjye. Ariko ibyo nsaba kujyanamo nawe mu magambo yumvikana byitwa ubujura. Kubw'ibyo sinabijyamo. Uti ariya amafaranga kuyanyereza nicyo twayasabiye. Niba uyifuza utafite uburenganzira urifuza kwiba. Fie ugatinya ukashiraho isoni bene aka kageni wowe uranyita umujura. Gerageza gushyira mu gaciro tudaterana amagambo bitari ngombwa rute busibyo. Ugomba gushyira mu gaciro n'igihe cyangwa ni wowe? Ni wowe. Fie niba ibyo uvuga unabiterwa no gutinya ko nazakurira mu mibare, muratuzagabana turinganize hafa hafa. Hari icyo upfa n'ubukire se?
ubukire burimo ubujura imana izabundinde uyu mukobwa ni muzimara ndi muzima cyane ndetse umushinga twateguye wari ugambiriye kugira akamara abantu benshi muhumura na bamanda kandi niko bigomba kugenda subiza gatima impembero fie haba amahirwe aboneka rimwe mu buzima utayasimbukiramo gahomba burundu naho amahirwe y'abagomba gufashwa n'imashini twakoreye umushinga ngo biteze imbere yo urumva kwiye gukubwa na zero akofi cyangwa ufite impungenge ko byazabira buwe giwe nyemerera amazi nk'uko nkuyobora niyidiru nyiyobore kandi bizagenda neza uzanshimira uzabaze mu buzima bwanjye sinjya nihanganira ushaka kuntwaza ubwonko kandi ngiye mora nkora uko nshobe ngo ntagire ibyo mpubukira nkazabyicuza amazi yarenze inkombe ubanza nkuzana hano nihuse wari ugikeneye umwanya wo gutekereza kabisa umva sahubwe ikindi ikiye kindi kandi ubwo bimeze gutyo ubu ngiye kugucanaho maremare Ni wibeshye ugashaka gukora kuri ari ya mafaranga uzabona kaga gakomeye eh Josia Karameneri ari mudukoresha mukeneye mu kwita kuri gasore yo urakoze cyane sha kandi wagize neza kuba waje gusura mubyara wawe yego sha ego umuntu aba yikorera nta mpamvu yo kunshimira ushimira se ko ari umuco twasanze kandi utari mubi nanone ubuzima bwa gasore se bumeze gute wo uhagera kenshi Josia turacyategereje ko Imana ikora ibikomeye akabumbura amaso byo ntabwo turabibona ariko ibigaragazwa n'imashini no kwipima bitajya hasi kwipima byaragarutse ku murongo bikaba bitajya hasi ngira ngo ni ikimenyetso cyiza uko biri kose ibi ni ikimenyetso cyiza byo kandi ni ukuri ngushimiye abaganga bahano bamwitayeho bikomeye n'abatangira ubuhamya erega burya hanini abantu bakora akazi k'ubuvuzi baba bagafitiye umuhamagaro niyo mpamvu usanga bahuze n'ibyifuzo by'abarwayi n'abarwaza icyo ni ukuri rwose ndagihamye ariko icyampa rwose mu gihe cya vuba tukabona gasura kangutse atoye imbaraga atangiye kuganira kenshi ntekereza ukuntu ubuzima ubayemo muri iki gihe bukuremereye nkumva sinzi ukuntu mbaye izi imana karyaze mu burwayi bw'uwo mwashakanye niwe umenyera koko ko ari umubiri wawe indwara ye nawe ibikuriho sha amakuru y'agafarasi umwanzi wanjye n'umukunzi wawe seneri gafarasi arawe nureba naba azakurya ngaho rero komereza aho wacumbikiye ubushize kuri telefone mpa makuru ya gafarasi atabari uzandya wa mugani wawe icyo nakubwira muri make nuko gafarasi atari umuntu ni igikoko kibipe kandi bica rubizi kuba umwita igikoko kandi mwarabyaranye bigomba kuba bivuye ku kintu gikomeye neri ibibazo byose ndimo nabitewe na gafarasi urabyumva Ibyo wari utangiye kumbwira ubushize ntiwandangiriza. Ubu se ngiye gutagangara nishyura umwenda mbere mukoresha atari ukubera uburiganya bwa gafara. Wanshutse ngaterura amafaranga ku kazi nkayamushyira bikarangira yanyimye. Josia, ibyo ni ukuri. Neri, nta nyungu ufite mu kukubeshya. Icyo ndimo gukora ni ukugerageza kukubumbura amaso, kuko ndakubona nkunagana hejuru y'igisimu kirekire gicuze umwijima. None se wowe watewe n'iki kwemera kuba igikoresho cye Josia? Narinzi bimba wose ko yari yarampaye ibintu ntazi akanyo by'ubwenge. Nimubwira ko inshuro nyinshi nagiye nisangira rusange ntazi uko nahageze urabyemera. Kwaji. Ariko neri, wowe gafarasi uramubarirwa ntumuzi. Ubwo rero jyewe hari n'ikintu kinyobeye. Iki se? Urambwira ko gafarasi yagumaga ubwenge akagukoresha ibyo utateguye. Ukuri niko we. Kandi nawe ahubwo yarambwiye ko ari wowe ufite ibigashari. Toka satani. Ngo ngiye Josiane ntunzi ibigashari. Niko yambwiye rwose sinubeshyera. Yarakubwiye ngo naranabyiteje se bintesha ubwenge rero. Yaba se ahubwo ari ubitunze ko naje no kumenya ko ari uruhererekane mu muryango wabo kugera ku gisekuru cya cyenda. Ego komana yanjye. Ni karibu jya mu bandi we. Star Cuba. Narinzi ko agiye gushabika nk'ibisanzwe. Ngabashika kuri ako gatebese. Urakoze cyane kibi. Yewe mba nagiye nuko hari umuntu twadufitanye gahunda mu rugo wanziritse ku katsi. Kuko dusuye ariko uragenzwa n'amahoro. Nyuma y'ubwo rero twaturi kumwe mu kabyiniro nijoro. Narahengeze mu rugo nkomeza kwibaza. Ngeze aho numva ndamutse nababwiye ikibazo nabonye naba ndi umuturanyi mubi cyangwa se umukiriya mubi. Ikibazo. Ikibazo giteye gite se jya mu ba. None se kipa ndakumva ku mukabyini basigaye hakunje nk'abaye ibyago kandi sinjye wabibonye njyenyine hanze abantu baba bavuga njya mu ba ndakumva se ngo bwira iki koko kumva ikimwe nega ko yadutengushye bikomeye niba aragomba kujya gusohokura amashuri se ko ari umujyambere ategura ahazaza atari kubigurana uko biri kose ni ukureba icyakorwa atari ibyo abakiriya barabashiraho pe ngaho nibere ese uragira ngo turicaye gusa jya mu ba ikibazo tuba tugishyizeho umutima nubwo umuti wacyo utaraboneka
Josia karamenere mukecuruza ni nkako atinze mu gikoni yewe nange ndabona atinze kandi abantu bakuru baratangaje kuri wabona ari gushyashya nashaka kutugaburira kandi ntazi ko tumaze kurya nge mu kwa muganga aho gasore arwariye eh ndabona garutse da muramvuga iki mwa bakobwa twavugaga kutinze mu gikoni twibazaga niba utagiye kutugaburira nkabarogase ngo ese ubwo ibintu nk'ibyo byo kuroga ubitekereje ute koko mukecu iyo utekereza kutugaburira ari kubuvunikira ubusa rwose tuvuye kwa muganga turinge turongera kurya nijoro nacyo ubwo birikoze reka mbaramiza kagatobe ari mpangayikishijwe nuko muruguyemo nimwakire bana ba urakoze mukecu nuko abana banjye umutobe kuryoshye cyane ra nanjye ndumva udasanzwe twawimye amazi kandi harimo na kakamara amasengi ese umeze ute ko Josiane yambwiye ko umaze iminsi utameze neza nyuma y'igikuba cyacitse ubwo gasore yasaga nk'ugiye ubuzima burimo kugaruka da n'umugongo wari wagudutse urimo koroha neri karame ugira ngo ese mu minsi ishize yabashaga kunama nk'uko yadusukiraga umutobe yari kuba yatatse bikomeye igihe cyose ugeze ikiguhungabanya se buri yogira ikibazo mukecu ubusanzwe iyo hagize ikinkanga mba nk'igiti ariko kumva ko gasora ashobora kuba nsize byangejeje kure yo kure ariko mukecu ibyo uvuga genda byumva cyane rwose kuko nange wari kumwe na gasore numvise sindangiriye nyuma yo gushyingura rutaganira kumva ko na gasora nsize byandenze ubwenge nibaza ukuntu amashami yose anshizeho amahirwe nyine nuko bitabayeho kandi nawe ukaba urimo kongera gutekana ese ko kuvuga ari ugutaruka abana ba gasore bakiriye gute uburwayi bwa se niba baramusuye ahubwo se bari bamugeraho numva ntabyo nzi kandi akenshi ni ngiho muri ntabwo bamugezeho Chantal yahisemo kutabakura umutima abereka sarembye yo usibye ko nawe ubwe gusura gasore bifitemo biranteka Chantal se ngo afite ibirantege igenda gute mukecu icyo kibazo nange nari ngiye kukibaza Josia wahizi yaramukanzira muhabura ngo ntamushaka iruhande rwa gasore ngo iki kubera iki se ngo atamushaka ngo ntiyamwizera ari umunyabumanzi kazi ngo yamuhomanya niho ndumva ngo ariko bahizi yabaye ati ariko si gusa bahizi afite ikibazo gikomeye
narigishije mubwira kuri ibintu byo kwikoma abandi agendeye ku nkomoko nta muco mwiza ubirimo ariko nta nyumva yababawe bigize nte habaye kineriye ni ibikineri niritubwira ari kubaye iki ibi ni bikira ubu butumwa bugufi bukuye umutima nerise ubu bukubiye mu iki bakobwa bakowe naho ubutaha igice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na mumanzi hake mitsinge neza mahoro uzitangwe Twongeye kubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose nshuti mwese muduteze yombi. Abakunzi ba Musekeweya bakomeje kudutumaho batubwira ko hari ubuhamya bayifiteho muri iyi myaka 20 ishize ihita kuri radio. Ugiye kuganira na Musagandara kuri telefone aravuga uburyo ubutumwa bwayo bwamufashije kumenya agaciro k'imbabazi. Uraho neza? Muraho neza cyane. Watangira wibwira abadutiza amatwi? Nitwa Munezero Jean d'Amour, iwacu ni mu ntara ya Majyepfo, akarere ka Gisagara mu murenge wa Mamba, akagari ka Ramba, mu mudugudu wa Kayenzi. Ndi umusore ntabwo ndubaka, ntabwo ndashingirwa. Yego. Ariko hamwe na Musekeweya ndizera ko nzavamo umuntu muzima. Imana ibyumve. Nokuri. Yego, ukaba kandi uri n'umukunzi wa Musekeweya. Ndi umukunzi wa Musekeweya cyane. Hataho ubitubwire uri umukunzi wa Musekeweya cyane cyane gute? Natangiye kumva Musekeweya 2018 nigaga mu wa kabiri secondaire. Ni kuko nayimenye uko abakinnyi bayo ndavuga Gasore na Chantal ubwo bari mu bihe byo gutandukana. Nibwo natangiye kumva Musekeweya neza. Musekeweya se muri iyi myaka 20 imaze igezwa kuba yikurikira. Yaba hari ikintu yakumariye waratira abandi? Hari byinshi yamariye. Nkanjye Munezero Jean d'Amour nari umuntu uraho, umuntu utakumva ko umuntu yankorera ikosa nkamubabarira. Ariko aho ntangiye kumvira Musekeweya numva ko umuntu wese wankorera ikosa nubwo atanyegera ngasaba imbabazi kuri jyewe mba narangije kumubabarira, agitekereza no kuza kunsaba imbabazi mba narangije kumubabarira kera. Yego, hari ikindi rero binyigisha mu mateka yaranze u Rwanda benshi yabaye tutarabaho, ariko iyo twumvise Musekeweya biradufasha tukavuga ati muhumura na bumanzi hari aho byavuye, ubu ngubu hari aho bigeze, natwe rero bikadutera imbaraga tukavuga tuti tugomba gukora neza kugira ngo bwa bumwe bw'abanyarwanda tubusigasire. Umunyarwanda yumve ko ari impunzi. Hanyuma kugira ngo umuntu ahinduke mu myitwarire ntabwo biba nk'uko imodoka ifata feri igahita ihagarara. Urwo rugendo wakoze kuva kuri watubwiraga witwaraga kugeza kuri uyu munsi rwagenze rute, rutunyuriremo muri makeya? Narakosaga gusajya nkasaba imbabazi bakambabarira, ariko njyewe nkumva ko nta muntu nababarira. Ariko aho numviye Musekeweya nkumva uko abantu bagiye bababarira abandi, nkumva intwari zitaganira uko yagiye iva mu mitekerezo yari afite agahinduka, bituma nanjye bimpinduka. Hanyuma se ubungubu uwakubaza ngo urangwa n'iki wigereranyije no hambere wamubwira ngo iki? Nigereranyije no hambere ni umuntu wagisha inama nkayikugira nkurikije ubutumwa nkura muri Musekeweya. Arakoze cyane Munezero Jean d'Amour ku buhamya atanze. Mbere yo gusoza, reka dushimire abari banditse bose tutabashije gusomera ubutumwa kubera iyi gahunda. Ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye. Namwe abari baduteze yombi mwakoze cyane. Kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Karori Rwanga. Musekeweya imuhumuro na mumanzi hake mitsinge neza mahoro uzitangwe harubango nizimera.